Amerika yari izi neza ko wenda Iran iraza kubitinya ikabuba muhoraho rumuzi bakagira mu ijambo rikomeye batunguwe n'ikidasanzwe Iran ikoze. Iran yerekanye neza ko idatinya ijujubije Leta Zunze za Amerika. Iran ikatwe ikoze amateka yo kujujubya Leta Zunze za Amerika. Amerika igahungabanwa mu ngamba Iran ifashe muri Hormuz, ingamba z'imbaraga, ingamba ziremereye ibyo benshi batinyaga cyangwa se batekerezaga ko biramutse bibaye yabigiye kuzanira akaga gakomeye abari muri kiriya gace nibyo bikozwe. Iran igaragaje yuko igiye guca agasuzuguro ndetse izamuye uburyo bw'urugamba, imirwanire ikomeye, imirwano idasanzwe, ndetse berekana ko bafite ubushobozi. Nubuzumva gutyo wenda ushobora kugira uti nibyo mu kanya gato gusa muri Hormuz. Kumbe Iran ntabwo ikiri yonyine mu buryo bukomeye cyane. Iran inatangiye guhagurukira ibibazo ku ruhando mpuzamahanga. Ubu se nibikubwiraza kuzemera cyangwa urabyita yuko Iran iri kwigerezaho? Iran yatangiye kwataka iterabwoba rifashwa na Leta Zunze za Amerika. Ni iterabwoba bivuga ko riri guturuka mu bice bitandukanye kandi rikagera mu bihugu bindi. Ahangaha ni muri Mali, nyuma yuko umwe mu basirikari bakuru b'igihugu cya Mali yishwe n'abaterabwoba batatse igihugu cya Mali. Iran yinjiye muri kino kibazo. Iyo bakubwiye ngo uri super power, ngiki gisobanuro cyabyo. Nawe se ubundi Leta Zunze za Amerika, Ubufaransa, ndavuga ibihugu by'i Burayi, ibyo bikunze kumvikana mijyanye n'ibibazo mpuzamahanga. Kuri insho rero ntabwo bitira ibyo bihugu, ahubwo Iran nivuze iti olingate mu byangaye cyangwa se mu byemere ibibazo ku ruhando mpuzamahanga. Hagomba gukorwa ibishoboka byose bigakemurwa. Ndaje nkubwire byose ibyabereye ineza i Bamako ndetse n'uburyo leta ya Iran yiteye kurangiza kino kibazo. Tariki 28 z'ukwezi kwa kane umunsi turiho. Nyamara ku rundi ruhande Putin ngo yabagiye kohereza abakomando muri Iran ngaho. Iran ngo yabagiye kubona abafasha batutse mu gihugu cy'Uburusiya. Nyuma y'uruzinduko Bwana Abbas Araghchi, minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'igihugu cya Iran, yasuye igihugu cy'Uburusiya ahura na Vladimir Putin, maze baza kwemeza ubufatanye cyangwa se imikoranire yibanze, imikoranire ikomeye, harimo kuzuza ibijyanye n'urugamba cyangwa se kuzuza ibijyanye no kuzana amahoro n'umutekano. Vladimir Vladimirovich Putin yongeye gushimangira cyane ko Iran ari igihugu kigenga gikwiriye kubahwa kandi gifite uburenganzira bwo kwirwanaho, nta muntu n'umwe ugomba kubatesha umutwe. Imbere ya Bwana Araghchi, Vladimir Putin yavuze ko Uburusiya buzakomeza kuba ku ruhande rwa Iran uko bizagenda kose, kandi ko Iran idakwiriye kunamura icumu, ikwiriye guhora ihanganye bikomeye n'umwanzi wayo kugeza ubwo Leta Zunze za Amerika zituje, zikamenya ko aka karere k'Uburasirazuba bwo hagati, Burasirazuba bwo hagati cyangwa se kuri Iran ari untouchable, ari agace katagomba gukorwa uko biboneye. Ni amagambo Araghchi yangiye gushimangira cyane ibyagane na Vladimir Putin. Nge nawe turaza kuzumva umusesenguzi bw'aka kanya, turamenya icyo Vladimir Vladimirovich Putin na Bwana Abbas Araghchi baganiriye n'icyo bivuze ku rugamba Leta Zunze za Amerika zigushora kuri Iran. Jewe ndumungu wa Kamanzi w'Uruwande, ngwaye ikaze ngo tujyane ku musozo nk'ibisanzwe. Ikaze kuri mwese. Reka duhera hanga. Ibyo muri Hormuz bikomeje gutera ikibazo gikomeye cyane, aho Iran iri kugaragaza neza ubushobozi bwayo ndetse n'icyo ishoboye batigeze batekereza. Ndavuga Abanyamerika ndetse n'abafasha babo barimo abazayoniste. Nkuko biri kugarukaho cyane mu bitangazamakuru byinshi mu buryo bukomeye kandi bufite ingaruka ku butegetsi, Inteko Ishinga Amategeko ya Iran irimo gufata ingamba zo gukomeza ububasha bwayo ku muhora wa Hormuz, ahantu anyura ingufu nyinshi ku isi. Ariko ngo bagiye kubafatira ingamba. Amashinga amategeko barimo gutegura umushinga w'itegeko rigamije gushyiraho ububasha bwa gisirikari bukwirakwira mu nzira zose, bigahindura ububasha bw'ubutegetsi bukaba ubw'igenzura rishyirwa mu bikorwa. Itegeko riteganijwe ntabwo ari iry'ubuyobozi gusa, biragaragaza impinduka ikomeye mu gushyiraho amategeko agenga ububasha bwa Iran ku miyoboro y'amazi, gushyira amategeko agenga umutekano, amategeko agenga ubwikorezi, n'amategeko ashobora kubuza ibintu bikorerwa muri kiriya gace. Uko ibibazo birushaho kwiyongera,
n'ibihugu zihangaje ku isi bibyitegereza neza. Ubutumwa burasobanutse neza Iran iri gutanga. Amategeko agenga inzira imwe mu zikomeye yase muzinyurwaho cyane cyane n'amata atwaye ibicuruzwa byinshi ku isi. Amateka ashobora kwandikwa agashyirwa mu bikorwa na Tehran yonyine. Gahunda y'imicungire ya Hormuz yasobanuwe kuwa mbere na Ibrahim Azizi ukuriye komisiyo ishinzwe umutekano w'igihugu na politike y'ububanyi n'amahanga igamije gushyiraho uburyo igisirikare gifite ububasha bwo kubuza amato kwinjira mu bihugu by'abanzi. Hakurikijwe gahunda y'ingingo 11 yatanzwe, amafaranga yose y'ubwikorezi n'inyungu z'amafaranga aturuka muri services zitangwa ku bwikorezi mu muhora Hormuz agomba kwishyurwa gusa mu mafaranga y'amareri ya Iran. Muri make tuvuge nimba hari ubwato bwawe uri igihugu A bugiye gutambuka ariko ubwato bwavuye kurakuna wenda nko muri Saudi Arabia Saudite, kugira ngo utambuke ugomba kwishyura umusoro kandi ukawishyura mu mareri ya Iran. Ntabwo ibyo ngibyo bishobora guhita ubyumva neza. Iki gikorwa kigamije gukoresha cyangwa se kuzana ububasha Iran igomba kuzagaragazaho iherereye mu rwego rw'isi kugira ngo yinjize amafaranga mu gihe haba hatabayeho ibihano mpuzamahanga ku bikorwa by'ifaranga ryabo. Muri make nimba Iran ivuze iti ubu tugiye kwishyura cyangwa se kwishyuza umusoro ku bwato bwose butambuka, ubundi twe tuzi ko bagomba kwishyura amadolari, aho buri kagunguru kose kagomba kwishyura amadolari agera kuri 20. Tuvuge yuko wenda nimba idolari rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryo ryishyurwaga, bivuze yuko ifaranga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika rikomeza kuzamuka kugira agaciro mu isi. Ariko nimba Iran ifasha umuhora nk'uyu ngunyurwamo petroli nyinshi ku isi, ifite uruhare rukomeye cyane mu bucuruzi bw'isi, maze bakavuga ko ubwato bwose bugomba gutambuka bugomba kujya bwishyura umusoro muri Iran kandi bukishyura mu mareri ya Iran, amafaranga akoreshwa muri Iran. Bivuze ngo Iran itangiye intambara yo kongera kugarura ifaranga ryabo ku ruhando mpuzamahanga, kongera gutuma ifaranga ryabo ryihagararaho, kurivana mu gihano cyangwa se mwitakaza agaciro karyo. Nubwo inzira y'aka gace ifunzwe kuri bamwe ariko ngifungiriwe abandi, wakuva kwa 17 Mata itego ryatanzwe igaragaza ko Tehran ifite umugambi wo gukomeza kurinda ahantu hanyura ubucuruzwa byinshi byo mpuzamahanga rw'amazi muri karere usanzwe igizwe na 20% by'ikomoka kuri petroli ndetse na gaze karemano LNG ku isi yose. Birakeye mu maboko rero ya Iran, dore ko gatanu z'ingano y'ibikomoka kuri petroli mbere y'imirwano bizakoreshwaga mu isi kuri ubu ngubu atari yo iri gutambuka. Ishyamwe rya Iran riherutse gushyira mu bikorwa amategeko afatwa n'abadiplomate bo mu karere ka Gulf nk'uburyo bwo kubona urwitwazo rwemewe n'amategeko ku byerekeye ibyo bavuga ko birebana n'ubwato bunya muri kara gace. Muri make nuko Iran ngije gutegura itegeko ryemereye ingabo gukora bya bikorwa barimo gukora, buryo nyine ngo ari urwitwazo rufatika ngo rugendeye ku mategeko. Ngariko ntibaganira na Oman kugira ngo bagaragaze amafaranga azajya atangwa n'ubwikorezi muri kino gihe hakurikijwe nyine amasezerano mpuzamahanga. Reka da ngo ari kwikora bubwabo ubwato butwara imizigo, ariko ubu buri mu buryo bwo gutambuka nanone budakorwaho cyangwa se budakumirwa n'ubukumirizi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zivuga ko zazanye ubukumirizi muri muhora Hormuz ngo bakumire ubwato bwa Leta Iran. Ngariko Iran yagaragaje ko ifite ubushobozi yikorera utuntu twayo uburyo nta muntu ushobora gupfa kuyihagarika, ibikorwa byose bigenda neza. Hari ibintu bigera kuri 4 ugomba kumenya kuri iki kintu. Nimba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizazanye uburyo bwo kuzana ubukumirizi ku mato ya leta ya Iran cyangwa se kuburizamo amato ya Iran gukora muri karere, hanyuma Iran igakora gatendo igatangira kugenda igenzura ubwato bwabo banabuherekeza bakabanyuza n'indi nzira y'ubusamo, ngo biri gutuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika blockade yabo idatanga umusaruro. Amakuru yarayatangajwe tariki 27 z'ukwezi kwa 4 ni yavugaga yuko ubwato gutuka ku byambu bya Iran butego guhita bugenda ku nzira yagenwe iva ku byambu bya Iran bajya mu mazi mpuzamahanga, naho ubwo bwato guhita bujya kunyura hafi y'inkombe z'ibindi bihugu maze bagakoresha izo nzira mu rwego rwo kujisha Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuryo Leta Zunze Ubumwe za Amerika itamenya ngo ubu bwato bupakiye petroli bungana gutya n'ubwande, maze bakabutambutsa kuko baba batazi ko buvuye muri Iran babona bunyuze mu bindi bice. Kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo kuko kuyijijisha bizatuma Leta Iran yikomereje ibikorwa byayo, kandi bo abanyamerika n'abafatanyabikorwa babo bagomba kwishyura Iran cyangwa se bagomba gufasha, bagomba kubona essence na petrole n'ibindi byose bituruka muri kara gace byishyuye umusoro ukomeye cyane. Iran muri make ari kwifasha gutera imbere mu buryo batigeze bateganya. Uyu Azizi
ashimangira cyane cyane ko Iran ifite uburyo igenzuramo ibintu byabo kandi ifite uburyo igomba kurwana intambara isa nari intambara y'ubukungu bashoye na Leta Zunze za Amerika muri uyu muhora wa Hormuz. Ibya Hormuz si uko mbirangije, ahubwo reka mbisubikiranga kugira ngo n'ibingi tubimenye. Mbere yuko ngaruka kuri iyi ntambara yo muri Mali, sinabura kukubwira ko Vladimir Vladimirovich Putin igize gutya akongerera Iran icyo twakita icyubahiro ubwo yakiraga Abbas Araghchi, Minisitiri w'Abanyamahanga w'igihugu cya Iran. Muri uyu muhuro wahuje abayobozi bombi bongeye kuganira ku bijyanye n'ubufatanye ndetse banaganira n'ibibazo Iran imazemwo iminsi, aho bisa naho leta y'Uburusiya yongeye kwemerera igihugu cya Iran kugira isumbwe rikomeye muri kino gihe. Hari nabyo benshi bavuga bati none yageze kugira ngo Uburusiya bube bwatanga abasirikare benshi kuri Iran. Nkuko bigaragara, Bwana Abbas Araghchi, Minisitiri w'Abanyamahanga w'igihugu cya Iran, ku munsi wa 27 z'ukwezi kwa kane koko yageze i St Petersburg, aho yuriye n'abayobozi batandukanye b'igihugu cy'Uburusiya barimo na nyakwa Vladimir Vladimirovich Putin. N'umuhuro wabahuje bombi. Ikimenyetso gishya gikomeye cyane cyavuye i St Petersburg, aho Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yagiranye inama yamaze igihe kirekire na Minisitiri w'Abanyamahanga wa Iran Abbas Araghchi. Biganiro zamaze iminota irenga 90 zavuze ku ntambara, amatsimbano mu karere n'ubufatanye bw'ejo hazaza, kandi bishobora kuvugura uburyo ubutegetsi buhagaze muri Asia bwa hagati. Minisitiri w'Abanyamahanga wa Iran Abbas Araghchi yavuze ko inama yagiranye na Vladimir Putin ari ingirakamaro cyane, anavuga ko ibiganiro byakomeje mu gihe kirenga isaha n'igice. Nk'uko bivugwa na Araghchi, buri kibazo gikomeye cyashyizwe ngo ku rutonde rw'igomba kwigwaho kandi biri kuzana igisubizo gikomeye cyane mu bijyanye no gukemura iyi ntambara muri kara karere mu buryo bukomeye, kandi ngo Leta Zunze za Amerika zaganiriweho. Imvugo igaragaza ko Tehran na Moscow barimo guhuza uburyo bujyanye no gukurikirana imirwano muri Asia hagati kugeza ngo amahoro yongeye kugaruka. Araghchi yongeyeho ko ubufatanye bw'ejo hazaza hagati y'ibihugu zombi, Urusiya na Iran, nabwo bwaganiriweho byimbitse, kandi avuga ko ibitekerezo byiza cyane zatanzwe muri ibyo biganiro. Iryo tangazo ryateje nanone kandi igihuha kivuga ko Moscow na Tehran ngo bashobora kuba barimo gutegura icyiciro gishya cy'ubufatanye mu bijyanye n'igenamigambi mu gihe ibintu birimo guhinduka ku isi. Hano havuye inkuru yo kuvuga yuko Uburusiya bwabwitegura guha Iran abasirikari bafasha Iran mu bijyanye n'urugamba mu gihe nyine intambara imeze nabi muri Asia hagati. Hakaba harimo hakaba ari gupangwa ubufasha buturutse muri Russia bwo guha Iran abasirikari bo mu kurwana urugamba barwana na Leta Zunze za Amerika bibaye ngombwa. Aya ni magambo ya Araghchi. Mu izina ry'Imana nyiri neza nyiri muwe nyinshi, twagiraga inama nziza cyane na Bwana Putin yamaze igihe kirenga isaha n'igice. Ingingo zose zirimo imibanire y'ibihugu zombi, ibibazo by'akarere n'ibiganiro ku ntambara n'ubugizi bwa nabi bw'Abanyamerika n'ubutegetsi bw'Abazioniste byaganiriweho mu buryo bwose ndetse no mu bufatanye hagati y'ibihugu zombi. Hatanzwe nanone ibitekerezo byiza cyane, hari amahirwe menshi yo gukorana muri kino gihe. Bwana Putin yavuze kandi ko atari Uburusiya gusa, ahubwo n'isi yose ubirimo kwishimira abaturage ba Iran kubera ubwitange bwabo kuri Amerika ndetse no kuba twaratsinze muri iyi ntambara irangwamo n'ubusumbane ndetse n'akarengane. Turashimira kandi imyanya inshuti zacu mu Burusiya muri iyi ntambara, kandi nanatangaje ko Repubulika y'Islamu ya Iran yiyemeje gukomeza umubano wacu w'ingamba n'ubufatanye bw'ingamba n'Uburusiya muri bino bihe bishya. Aya ni amagambo ya Bwana Abbas Araghchi, Minisitiri w'Abanyamahanga w'igihugu cya Iran, wemeje neza ko bari gushyigikirana n'Uburusiya cyangwa se gufashwa n'Uburusiya, kandi yashimishwe cyane cyane n'uburyo yahuye na Bwana Putin n'ibyo baganiriyeho n'uburyo ngiyi ntambara bayitayeho cyane. Mu gihe cy'icyuho cy'isi cyari gikomeje kwiyongera gusuhuzanya mu buryo bumwe i St Petersburg, byasubije inyuma imbaraga zari zisanzwe zo kuvuga yuko hari igikorwa gikomeye cyane cyaba kuri Iran kigatera ikibazo wenda mu gihe nta imbaraga za diplomasi zihari. Kuwa mbere nkuko bigaragara St Petersburg, Vladimir Putin wimbona nkubone n'uyu mudiplomate ukomeye wa Iran, ikindi kandi bongeye kujya inama y'ibigomba gukorwa mu gihe umubano w'ibihugu zombi
ugomba kunozwa cyangwa se ugomba kongererwa imbaraga. Vladimir Putin mu magambo ye yatangarije imbere ya Bwana Rigaci yavuze byinshi kandi avuga uburyo ashimira Bwana Abbas Rigaci kuba yitabiriye uyu muhuro cyangwa se yitabiriye iyi nama nk'uko bigarukwaho cyane. Buri kintu cyose cyaganiriweho muri iyi nama, dore uko inama yagenze cyangwa se byaganiriwe muri iyi nama uko zari byifashe. Imbere ya Vladimir Putin ndetse n'imbere ya Rigaci bati mperutse kubona ubutumwa bwemewe bwoherejwe n'ubuyobozi w'ikirenga wa Iran. Ndagira ngo mbasabe kandi bashimire cyane kuri iki gikorwa, kandi ndashaka kwemeza ko urugaga rw'Uburusiya kimwe na Repubulika ya Iran ya Kisilamu rukomeje kwiyemeza byuzuye gukomeza umubano wacu wimbitse w'ingamba. Byongeye kandi ndabinginze umubwire umuyobozi w'ikirenga ko nshimiro cyane ubutumwa bwe ndetse nuko tumwifurije n'ubuzima bwiza, imbaraga n'imibereho myiza ye bwite. Turimo kwitegereza mu cyubahiro cyinshi uburyo abaturage ba Iran baharanira cyane ubwigenge bwabo n'ubusugire bw'igihugu cyabo muri kino gihe. Uyu ni Vladimir Putin abwira Abbas Rigaci. Rero birumvikana dufite icyizere cy'ukuri ko binyuze mu butwari bukomeye n'icyifuzo gikomeye cyo kwigenganya kuri abaturage ba Iran bazanyura muri kino gihe gikomeye cyane kandi kigoye, bayobowe n'umuyobozi mushya ufite icyerekezo cyiza kandi k'amaherezo, amahoro arambye kandi ahamye azakwirakwira mu gihugu cyose. Ku ruhande rwacu tuzakora byose bigamije inyungu zanyu n'iz'abaturage bose mu karere kugira ngo amahoro aboneke vuba bishoboka mu buryo busobanutse. Ubusanzwe muzi neza aho duhagaze kandi tuzakomeza kubana namwe. Hanyuma Abbas Rigaci ati rwose ubushuti dufitanye n'Uburusiya burakomeye, kandi mu gihe cy'ibibazo cyangwa se bitameze neza ku ruhande rwa Iran, kandi turashimira cyane cyane inkunga yanyu ndetse n'iya Repubulika ya Kisilamu ya Iran, uburyo mwakomeje gukorana nabo. Bwana Vladimir Putin, Abbas Rigaci mu biganiro baje guhamya neza cyane cyane ko imbaraga zirije hamwe zatuma ibibazo birangira. Hanyuma rero Leta Zunze za Amerika zo mu gihe Iran iri gushaka amaboko cyangwa se iri gufatanya n'igihugu cy'Uburusiya bakomeje ibikorwa by'ubufatanye, ku rundi ruhande igihugu cya Leta Zunze za Amerika cyo kikazana iterabwoba rikomeye, kandi bakavuga yuko ari ngombwa ko Amerika igomba gutegeka leta ya Iran ngo ibigomba gukorwa, niko babivuga ngo Amerika igomba gutegeka Iran ngo ibigomba gukorwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Nubwo ariko Iran nayo isa naho yabyanze burundu, kavuga ko itagomba gutegekwa n'igihugu cya Leta Zunze za Amerika. Mbaza ngo bimeze gute? Amakuru ari guturuka indani ku mirongo y'imbere ku rugamba, no kuvuga aturuka muri Hormuz ndetse n'uduce twegereye Hormuz, hari Leta Zunze za Amerika mu bugenzuzi bwuzuye ndetse n'imbaraga zidasanzwe Amerika ikoresha, bahamije neza cyane ko barimo kubona imiterere y'igihugu cya Iran kandi bifuza guhagarika Iran mu bikorwa byayo byose mu buryo bw'imbaraga. Hari ibikorwa byabaye. Ubuyobozi bukuru bwa Amerika bwatangaje ko bwahagaritse ubundi bwato ngo bw'intambara bwa Iran buzwi nka MT Stream, bugaragaza ko ibi ari ikimenyetso cy'uko ubwato bwabwo bwo mu mazi bwa Iran ngo butakiri mu kazi, nubwo abanenga bavuga ko Iran ikomeje gushaka uburyo bushya bwo kurinda ubwato bwabwo. Nk'uko igisirikare kibitangaza, ngo ubwato bunini bwa USS Rafael Pelatra bwafashe ubwato bwa MT bwo muri Iran nyuma y'uko bugerageje kugera ku cyambu cya Iran, ngo bikaba byagaragaje ko iki gikorwa ari itegeko ryo guhagarika imirimo ya Iran ryatanzwe na Donald Trump kizwi nka blockade. CENTCOM yerekanye zabaye mu butumwa bwashyizwe ku rubuga rwa X, ishyira ahagaragara amashusho y'ubwato bw'intambara bwa Amerika burimo kugenzura ubwato bwa Iran, kandi bavuga yuko bagomba kwiyemeza guhagarika ubwato bwari bwose buri mu bucuruzi bwa Iran. Ibigo bikora isesengura ryo mu mazi bwavuze ko MT Stream ari ubwato butwara petroli buhaguruka ku ibendera rya Iran, bwemeza ko Washington ikomeje kwibasira imiyoboro y'ingenzi y'ibicuruzwa byezwa mu mahanga bya Iran aho kwibasira ubwikorezi bw'ibicuruzwa byo hanze. Amakuru y'uburyo ubwato bukurikiranwe yagaragaje ko ubwato bwaherukaga kuvugwa bwafashwe ari ubwato buzwi nka Meresa mu minsi 13 mbere yawo.
bigaragaza ko bwari bwamaze kandi kugera kure cyane ikigobe, kandi bishimangira uburyo iyi ntambara y'amato igeze ku rwego mpuzamahanga kandi igera kure. Ibi byose byabaye ubwo Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yashinjaga Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwemeza burundu ubujura bwabo, bavuga ko inkiko za Amerika n'amato y'intambara birimo gukoreshwa hamwe mu guhuza ibikorwa byo kuburizamo ibikorwa bya Iran, kandi ibi ngibi ntabwo bigomba kwihanganirwa. Ismail Bagay hari icyo yatangaje avuga kuri bino bikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse asa n'uhamya neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikwiye kwamaganwa na buri umwe. Yagize ati, uku niko kwemeza burundu ubujura bw'ibiyobyabwenge n'ubujura bwitwaje intwaro mu nyanja. Ati, murakaza neza mukagaruka mu bujura bwanyu bukoresha amasasu, nibyo gusa mushoboye gukora. Batanga impapuro za leta, bagenda munsi y'amabendera yemewe, kandi bakavuga ko ibyo basahuye ari ukubahiriza amategeko n'ubujura. Ati, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigomba kubazwa byuzuye iyi myitwarire y'ubugome bukabije barimo kugaragaza. Ni ingenzi mu mategeko mpuzamahanga n'ubucuruzi mpuzamahanga, kandi bibangamira amahame shingiro y'umutekano wo mu mazi. Ismail Bagay avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo zirimo gukora ibikorwa bibi cyane by'ubusahuzi, kandi bitakwiriye kwihanganirwa kuko ari ibikorwa bibi birimo ukwibasira ubucuruzi bw'abandi. Kuri Ismail Bagay, ntabwo ibingibi ubwabyo wavuga yuko ari bigomba kwemerwa cyangwa se kureberwa. Impamvu atanga nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihe bavuga ko bari gushyira mu bikorwa ibijyanye n'amategeko yo mu mazi, ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigira gutya zigafatira ubwato, umutungo urimo bakawujyana bakawiba, kandi bakawutwarana n'ibiyobyabwenge ngo byabo bagiye gucuruza ahandi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika gucuruza ibiyobyabwenge. Ariko Ismail Bagay akavuga yuko ibikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika babiri kujijisha ngo nugushyisha mu bikorwa amategeko yabo y'ibintu cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ngo ntabwo babikora mu buryo bwemewe kuko ubwato babuhagarika, ariko ibyo butwaye ntubijyane. Kuki babijyana? Ngo ni ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, ubusahuzi n'ubusambo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo gukora, kandi amategeko mpuzamahanga ibyo bintu ntabwo abyemera, akwiriye kwamagana Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbere yaho Donald Trump yasaga n'uwatanze umuburo kuri ibi bikorwa. Ati, ikiba nuko uyu ari umurongo utukura kandi ushobora gutirikira hari imbere, haba mu buryo bw'ikoranabuhanga no mu butaka. Hari ikintu kibaho aho giturikira gusa cyangwa se aho cyaturikira gusa umwanzi. Ati, kandi bavuga ko basigaje iminsi 3 gusa mbere y'uko ibyo biba. Iyo bituritse ntushobora kongera kubaka. Yavugaga ku bijyanye na za misile bibitse munsi y'ubutaka n'intwaro zose zibitse munsi y'ubutaka. Ati, bagomba kumenya ko tugomba kubaturitsa, kandi ibitukana ngo bashobora kongera kuzubaka. Ati, uko biri ni ikintu gikomeye cyane kibaho mu buryo bufitanye isano n'ibiriho. Donald Trump ahamya neza cyane nko kuri ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo gucunga Iran, kandi ko Iran shobora kuzahura n'igihombo gikomeye ubwo gusuzugura Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi icyo gihombo ntibashobora kuzagikavaringa cyangwa se kuzakora ku buryo bakivamo, ahubwo bazisanga barahomze biremereye kubwo kwirengagiza ibihano bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku rundi ruhande ariko, Ismail Sagabe Esfahan ni Vice Perezida akaba n'umuyobozi w'urwego rushinzwe ingufu muri Iran ndetse no gucunga ibijyanye n'urwego rushinzwe ingufu, asubiza Donald Trump we n'abafasha be yagize ati, niba hari igice cy'ibikorwa remezo byacu harimo n'amariba ya petrol byangiritse bitewe n'ifungwa, turamya ko ibyo byangiritse bizaba inshuro enye biteje ibikorwa remezo bimwe mu bihugu bishyikira wateye, cyangwa se ibyo bikorwa byangiritse muri Iran bizikubwa inshuro enye ku bihugu bishyikiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Imibare yacu itandukanye, imibare yacu iratandukanye. Iriba rimwe rya petrol ringana n'amariba ane ya petrol yabo. We niko yavuze. Ati, umunsi niba bangamiye iriba rimwe rya petrol rya Iran, twe tuzabangamira amariba ane yabo. Uko niko bazihorera. Ati, imibare yacu ntabwo ihura. Muzangiriza kimwe, twangirize bine. Muzasenya uruganda rumwe, dusenye inganda enye. Ismail Sagabe Esfahan ati, muzamenye neza abanyarwanda baribo. Mu butumwa bwe busobanutse neza, yongeye guhamya neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika inshuro nyinshi badasobanukirwa neza barwana baribo nk'Abarabu. Icyo batinya gusa ni ukwemera gutuma ugenda udahanwe, naho ibindi byose babakorera bo ntacyo bibabwiye.
na cyane cyane iyo bazi neza yuko bari kurwanira ukuri. Amerika yatangaje kumugaragara ko amato abiri yafashwe. Itangazo ryashyizwe hanze nk'uko Washington ibyirata ikirata ubushobozi bwo gufata amato y'amahanga uko ibyishakiye. Ayo mato yombi yafashwe nk'igice cy'inzitizi nini za Amerika z'umazi kuri Iran. Ubukangurambaga bwahuje ibihano, amabwiriza y'urukiko n'amato y'intambara kugira ngo bahagarike kohereza peteroli kwa Tehran. Raporo zivuga ko buri bwato bwose bwafashwe bwari bufite amabaroni miliyoni 1.9 ya peteroli ituka muri Iran, bituma bibanga ibihembo by'agaciro gakomeye mu rugamba Washington irimo kurwana kuko izo peteroli zitazinjira muri Leta Zunze za Amerika. Byafashwe hakurikijwe kandi impapuro za leta zatanzwe n'inkiko za Amerika zemerera Washington kugira ishingiro ry'ibyo bikorwa kuri Iran. Ibyo birebe bikabivuga yuko ngo ari ukohereza amategeko. Muri rusange abayobozi b'Amerika n'itangazamakuru batangaza ko amato agera ku 8 ya Iran yafashwe kuva iki gikorwa cyo guhagarika amato muri Hormuz cyatangira, bigaragaza ko iki gikorwa mu gihe cyakomeje kandi kigamije kwibasira bikomeye cyane Tehran. Muri rusange amato agera kuri 31 ahuzwa na Iran yategetswe nanone guhindura icyerekezo cyangwa se kureka kwerekeza ku byambo bya Iran. Mu gihe 8 Iran yafashwe, andi nanone y'abanyamahanga ajya muri Iran yabujijwe kugerayo. Hanyuma ariko ku rundi ruhande Washington yatumwe kongera igihe cyo gufata ibihano cyangwa se yanze kongera igihe cyo gufata ibihano petrol ya Iran. Igikorwa cyarakaje nanone ibihugu bitandukanye, ariko iki gikorwa cyo kigamije cyangwa se igikorwa cyo kongera gutekereza ku bihano byafatirwa Iran harimo kuvanaho bimwe mu bihano ndetse no kureba uburyo bakorohereza abakorana na Iran. Ibi byarakaje rero Ubushinwa n'abashoramari bakomeye kuranda mpuzamahanga bitewe n'uko Leta Zunze za Amerika zikomeje kwibasira cyangwa se kuhombya ibihugu bitandukanye birimo ibihugu nk'Ubushinwa bikunze gura petroli nyinshi mu gihugu cya Iran. Ngibi rero ni urwego Leta Zunze za Amerika yifuza kuba ariyo iyobora isoko mpuzamahanga cyangwa se iyobora ibikomoka kuri petroli, akaba ariyo iramutswa byose. Ibi bamwe bavuga ko n'undi nanone ari ubusabuzi bwo kwikubira isoko byabanje kuvuga n'Uburusiya ko bari gukurikirana icyo Leta Zunze za Amerika irimo gukora, ko nta kindi usibye gushaka kwikubira buri kintu cyose. Kandi ibyo bikorwa za Leta Zunze za Amerika babikurikirana hamwe ko kandi bishobora kuzabera bibi cyane Leta Zunze za Amerika zahisemo gukora ibikorwa. Hanyuma nyimira tujye kuri iriya nkuru. Ni amakuru atunguranye cyane. Iran yatangiye kuba igihugu kivuga ku bibazo mpuzamahanga byibasira abaturage cyangwa se ibihugu by'umwihariko ibikorwa by'iterabwoba badatinya kubaho biterwa inkunga bwo na Leta Zunze za Amerika n'imwe mu bihugu muri rusange. Ni ubutumwa busobanutse neza Iran yatanze kuri bino byabereye Bamako muri Mali. Iran yamaganye cyane bikomeye ibitero by'intwaro zagabwe mu bihugu byagabwe mu gihugu cy'ubutekorwa w'Uburusiya nyuma y'uko igitero nanone cy'amaraso cyagabwe mu gihugu cyahitanye minisitiri w'ingabo w'iki gihugu n'abagize umuryango we n'abasivile, bigatera impungenge nshya ku kibazo cy'umutekano gikomeje kwiyongera muri Sahel. Iran irimo gusaba ubumwe bw'isi yose mu kurwanya iterabwoba mu gihe Mali iri mu bikorwa cyangwa mu bitero bikomeye cyane byayihurijweho kuva mu myaka ishize. Nkuko bitangazwa cyangwa se nkuko bigarukwaho cyane cyane, umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Iran Ismail Bagay yasohoye itangazo rikomeye yamagana imvururu zibasiye ibice byinshi bya Mali, abategetsi bakuru n'abasivili bagapfa. Yavuze ko iterabwoba ry'ubuhezanguni bukabije bigomba guhagarara kandi bakwiriye guhangana nabyo binyuze mu bufatanye mpuzamahanga no gufata ingamba zidahwema mu bikorwa byo kurwanya bino byaha. Abiteguye bakabihanirwa kandi abaterankunga bagafatwa. Baterankunga nyine ibikorwa by'iterabwoba. Kwikubitira ubundi wapfuye ni Sadio Kamal, minisitiri w'ingabo wa Mali, wishwe nyuma yuko abagabye igitero bateye icumbi rye mu mujyi wa Kati hafi y'umurwa mukuru Bamako. Raporo zivuga ko iki gitero cyari gice cy'ibitero zabereye icyarimwe mu gihugu hose muri Mali. Ibyarushijeho gukomera ubwo abagize umuryango wa Kamal barimo umugore we wa kabiri n'abuzukuru be babiri nabo bavugwaho kwicwa muri kino gitero. Ubwicanyi bwabaye bugatuma ngo biboneka ko mu gihugu hari umutekano mukeya. Abantu bitwaje intwaro banagabye igitero mu tundi duce tw'ingenzi harimo Bamako, Gao, Kadel ndetse na Saval. Ubwo inyeshyamba zisanye isano n'imitwe y'inyeshyamba ya Al-Qaeda twal zatangiraga icyo abasesenguza avuga ko ari igitero kidasanzwe kuri Mali.
iyi mitwe cyangwa se yitwaza amahame ya Kisilamu bamwe bavuga yuko ari imitwe ifite abantu bayishyigikira cyane. Mu gihe gishize Burkina Faso iyo yabaje kubyemeza ivuga yuko hari abaterankunga bakomeye b'iyi mitwe yitwara gisirikari y'ibyihebe. Hanyuma Niger yiza kuvuga yuko banamenye amakuru yuko igihe Abafaransa bari mu gihugu cyabo ngo mu kurindira iterabwoba hari ibikoresho byavuga mu Faransa bikajya kwa terabwoba, hanyuma bakajya bangana n'ingabo z'Abafaransa kumbe kujya gukomeza kwibera muri iki gihugu. Wari waba ari no mugambi bashaka gukoresha abaterabwoba kugira ngo bahangane na Mali, Burkina Faso na Niger ibihugu byo muri Sahel byiyemeje kuva kurande rwabo muri Ingirazuba bw'isi bagagurikira gukorana n'igihugu cy'Uburusiya, Ubushinwa, ubwo Iran byinjiyemo. Iran yatanze nanone impuruza inihanganisha imiryango y'abaguye muri kino gikorwa, inagaragaza ko yifatanije na leta ya Mali n'abaturage bayo. Bagayi yavuze ko Iran yizera ko Mali ishobora gutsinda iterabwoba n'abarishyigikiye binyuze mu bumwe n'ubwumvikane bw'igihugu. Iterabwoba baritsinda. Mali yatangaje ko icyunamo cy'igihugu cyose kigomba kuba nyuma y'uko Minisitiri w'Ingabo Sadio Kamal yishwe mu gitero cy'ubwiyahuzi cyagabwe n'inyeshyamba zifatanije na Al-Qaeda. Bati uyu munsi ni ikiruhuko cyangwa se hagomba kubaho uburyo bwo kunamira izabaye. Itangazo ryanyuze kuri televiziyo y'igihugu rivuga ibyabaye kandi banashyiraho nyine uburyo bwo gukurikirana buri kintu. Nimba wumvishe uruhande Iran ijeho, Iran itangiye kurenga imbibi zabo ziri mu bibazo cyangwa se nazo guterwa icyo bita iterabwoba, bakanareba n'ahandi hantu hose kugera iterabwoba bakaryamagana. Bamwe bati ibi nibigaragaza igihugu gifite umutima, nibigaragaza ko Iran itirebaho y'ubwayo ngo yiyiteho y'ubwayo yirengagije abandi, ni igihugu cyifuza ko n'abandi batekana. Iran sinkwita zimwe za Amerika zungukira mu kavuyo. Iran ni igihugu cy'amahoro. Nawe niko bibona cyangwa ni kwa kundi bavuga ngo nta murozi abuze umukarabya? Iran ni iterabwoba, ni leta y'iterabwoba agomba kuyirimbura. Ubibona ute? Uzumva ute? Wimbwire muri comment. Jewe ndi umungu wa Kamanzi w'Uruwande, wifuza kugubwa neza. Amahoro. Shalom.